AKP Productions presents, niko kakuzaniye ku munsi gwa none. Tugiye kureba akafilime k'urukundo keza karyoshye. Turagatangiye, dutangire hakuno mu buriri. Hari uwaryamye yabuze amahoro, hari akantu gasodara karasuna karasuna karamubangamira, nawe atari koma. Ni ibi bintu ubundi aramu ziberaho iki? Ziba zinkure no muri mood gusa. Ibintu byaramucanze nyine akarekomanda koko. Gusa ibi bintu ndimo koko ubundi ni ibiki? Nawe abura ukuntu abigenza, ariko gusa icyo yarebye hakurya nyine abona ngo umunsi wa mbere sha, ibintu banza bitari bimeze neza. Nimba umunsi wa mbere ari uw'iki, yageze gutya arabyuka, yambara udustopa, akayaka yari akiri mu mapinjamadi, ahita agenda atabishaka, ati koko ko ndajya kwiga, ndiga ndiga, ntabwo bishoboka. Yarapfunduye agiye kureba ibintu yafata mu kabati, ngeze gutya arebamo imyenda, yamanutse yambariye bodaboda, udusitopa na jingisi. Ibaze ahantu ajyanye iyi jingisi nimba ari hese wumbaze. Yahise gushyiramo japa yiwe ya Spiderman, ahita yambarira utukuteri, ariko ubona ko nubwo kigiye kwiga gifite iroro n'ibitotsi byinshi cyane muri windani. Ahise yambara ingofero, atikisi, ahita yerekeza ahantu yaje, ubona ko ari inyubako nziza cyane, arinjira. Nawe kumva urabona ko ni ahantu basabira akazi. Naho umusore nabanza aje kudepoza, sinzi ukuntu bimeze, aricara, abandi bana nyine nabo barahari. Yagize gutya akuramo igitabo cyiwe, ahita ariyirebera muri jenda yiwe, aba yiga utuntu n'utundi, arandika arandika. Agize gutya abona hari undi muhungu winjira, ari kwinjira atishimye, ababaye. Umusore abisi yabitindaho, aripuwera, arongera aribaza nanone. Ageze gutya abona undi mutipe nawe arinjiye, abona nawe ntari aravuga ati ariko uzi ko nari nazindutse di. Abona hari undi mukobwa nawe winjiye, nawe ntiyabitinda, aripuwera, arakomeza yikura udusitafu twiwe n'iki n'iki. Akira amaso yiwe yabonye nyiri ikinyusi ateye neza mate, mbega aka kana, aka kana, aka kana. Mwana yaraje, umuhungu ati ubwenge arayoba, hayi hayi, kirazamo ko mwana we. Abakobwa beza kuki badakunze kuboneka? Baboneka rimwe na rimwe, uzi ko baza bameze nk'imigisha. Hayi, umeze ute se? Umusore ntiyabyumvisha. Amasaha yarageze, barasohoka, ngombwa ngo bajye posi cyangwa ariko ndareba bagiye baratashye bose, bakaza bari barangije ikizamini baba babahaye. Umusore yagize gutya asigara mu ishuri wenyine, abyibazaho ati kuriya Nyambo, Nyambo koko. Ageze gutya abona Nyambo yasize urwandiko ku meza, ati ahangaha ndamufite uyu nguyu, wenda ndamufite pe. Yafashe akaretire, ntiyigeze anagasoma, kuko gusoma ibintu utari byo ntabwo ari byiza, kereka yenda ari umukobwa mugenzi wawe akagusigiye. Yahise amusanga ahantu yicaye, mwakire akantu mwari mwataye, ngo thanks. Umusore si yagiye, bwese yicara hafi aho ngaho. Ariko Nyambo ubundi wagwana. Nkwibutsa gukanda subscribe, ukwa likinga, ucomment. Ko none se ko unzanira urwandiko ni ukubera iki? Ngo nabonaga nyine warotoye ku meza, niyo mpamvu mpise mvuga ati reka ndukuzane. OK, usanze nanjye narinjiye rero, bye bye. Ya kananga mu buriri yararyamye koko, ikitotsi noneho akibonera icyo agasaha karasomye. Noneho yabyutse atiriwe zuyaza, yahise avuga ati noneho waraye ngomba kujya school ndi ready, mfite amavuta. Icyana nabonye gifite gwedi ntabwo cyancika, ibisurisho byo noneho ni 5 kwa 5. Yahise asa mu ishuri, mbanze yarazindutse ndeba ari uwa gatatu mu ishuri, abona abandi baraza baraza baraza, uwa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kane, arategereza. Disi mbanze kuri uwo munsi Nyamba ataraje kwiga, yo byahise bimucanga, tumutwe nyine ahita abyibagirwa. Kumbe Nyambo yaraje, ariko aza yahinduye imyenda, none aza hi kanage ga hi, wambonye siriya ko mba mpumura ariko mfite fraîcheur, ariko nanjye ndahumura. Ahita yandika, abona noneho story zaragiye ziraryoha. Urabona ko ahantu hari urukundo haza ibitwenge. Burya nuganiriza umukobwa ukamwemeza agaseka, ujya uvuga ati uyu nguyu walahi antayemo cyangwa agiye mutayemo n'iki n'iki fresh. Batangiye kujya basohokana hato na hato, umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu, tangira kubyibazaho, wavuga ati kuriya mwana ubundi noneho wazamwereka ikimukwiye. Akantu bita ngo ka proposal njya numva ngo kabaho, wazamuhereza akantu k'impano k'akarabo k'iroza, n'ubu nawe ko nabonye ari roza, ngo Nyambo wanjye sinamutenguhe. Tangira kuza muri douche, ati ndaguha urwanda aya aya, nanone biranga biranga, aritoza ukuntu y'umuha akarabo n'isi. Morale si yagiye yambaye bodaboda, none yahise ashyiramo timba ya danger OG ku katiriningi kwa koboyi kiwe, ku gashati kiwe n'akarabo, kahise aza yirukanka ati: "Umwana we ndi bumutsindire, ubundi ndagazwe nta wundi muntu." Man, buretse, man, buretse nirebera icyana agize gutya se, ntumbaze ngo ukananga abonye iki he, yarikanze po, kumbe wa mutipe, wa mukobwa nyambo ni sugar mommy, nimba atari na sugar daddy cyangwa yenda reka niyo kumutuka mushinja urubanza, disi ndareba yifitiye chéri wiwe. Kananga byaramucanze, biramubabaza, naho ari nawe wababara. Urabo yanarutaye aho ngaho, ahita banzi narangiye. Ah, yes, yandika ati: "Urukundo naryo rwose si bwatinze bwarakeye." Ubona Lilisi yabuze amahoro, arashaka kure ariko nabyo bikanga. Abigenza atakora icyo abigenza ute, ibintu biba byamucanze. Burya iyo ubonye umwana ugashaka kubwira ko umukunda bikanga, aba ari nta makemwa kabisa, aba ari nta makemwa. Aramu yarongera avuga yo ku ishuri, noneho yaje ari serious: "Umuginga mukunde ntambwire ko afite chéri." Akajya areba ukuntu uri kuvuga ati: "Ayayayayayay, ukuntu kari keza si ukuntu banjyanye imboga." Ntiyabitinda harikwamira, akiri aho abona noneho hari umutipe uzanye urwa rurabo rwe yari yataye. Numbaze ngo ibi noneho biracura iki? Areba ukuntu umukobwa ari kugakunda, ngo wa, ngo hi. Ah, nawe sose uri nka wa wundi, ntago nawe nagukunda ukanwa so musuhuze ra. Oya, oya, ntabwo namusuhuza, mwese muri bamwe. Ah, byahise birangira gutyo. Ntuzacikwe n'akandi kazakurikira. Ngiye kujya mbacishaho utuntu dufilime turyoshye, dutwika, duteye ubwoba, bari bakise Notations. Agafilime keza kari karyoshye, abagakinnyi ni abo ngabo, karacyakomeza. Ntuzacikwe. Nkwibutsa gukanda subscribe, kwa likinga, ukomentinga, ubundi twiganire mu mahoro, twitwikira, twitira story, utuntu dusekeje turi aho ngaho. Kandi nimba ari ibintu utanashimye, comment zirahari. Ciao ciao. Wandinze imbeba gusa reka.